ni ntabwo twavuga ngo birareba abakibyara gusa ahubwo birareba n'abitegura gushaka n'abafite abuzukuru umuntu abanza mu mugambi w'Imana hanyuma ikamwohereza mu isi ifite ikimwohereje gukora ibaze rero Imana yo ikoze yohereje umuntu utunganye umuntu yejejwe umuntu udafite ikibazo na kimwe ayisagwa mu maboko yanduye ingeso zakunaniye ufite utekereza ko zo atazazivukana kandi iyo tuvuze kwandura duhita twumva abapagani badakijijwe kuri ibyaha ntabwo ari byo ntabwo ari byo n'abakristo benshi baranduye muri kuri iyo ngingo yo kwakira umwana hari abantu nka batatu umuntu agomba gukonsulta mbere y'uko asama siyansi ivuga ko uyu muntu yashonje yagize inzara ikabije cyane mu buzima bwe yabyaye umwana arayivukana ngo yego ayivukana agahora agira inzara buri munsi se cyangwa avuka muri ako kanya yifite ariko yakonka igahita ishira reka reka kuba konsulta cyangwa kubashaka ni ukubashaka umukobwa n'umusore batarava ku rugo cyangwa se nabubatse urugo batarakora cya gikorwa cyo munsi nzitiramibu babashaka ryari nibaza ko umuntu yabashaka Imana urumva itarenganya Imana ntirenganya Imana irakiranuka apana ntirenganya ya mazina twita ngo ntirenganya Imana kuki tabanje kurakoye maboko yanduye ngo byibura swat ikizuwo muntu kubera kurengera uwo mwana udafite ugiye kuzira ubusa cyangwa imushyire mu maboko meza uwibone agifite amaboko mabi ibiretse agenda arira mu muhanda banki je kumutereza afite umwana mu nda yes yes yamenye ko umugabo amuca inyuma afite yamenye ko umugabo amuca inyuma afite umwana mu nda cyangwa sareze arimo konsa umwana mutamarira ibyo bintu byose bifite ingaruka ziteye ubwoba ndagushimiye wofunga iki kiganiro ngusuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu nizera ko umeze neza Imana y'amahoro ikomeze kubana nawe wokunda ibiganiro byacu munsi ku wundi tugushimiye umwanya wawe uduha kandi tukwizeza ko nukomeza kujya uduha umwanya wawe ukareba ibiganiro byacu ntabwo zizigera wicuza cyane cyane ko mubizi icyo turi kumwe na pasiteri ibintu biba byafashe indi ntera biryoshye kurushaho pasiteri kaze cyane urakoze cyane umeze neza kuri ndashima Imana ya shati yanjye n'ubundi na n'ubu ngubu urakoze cyane umeze ute amahoro reka mbere ko dutangira ikiganiro cyacu tubanze dusenga Imana Data mu izina rya Yesu turagushimiye ko uduhaye ubuntu kandi ukaduha impano y'ubuzima kuba tugihumeka turabigushimiye igisobanuro ni uko yifuza ko dukomeza gukora imirimo myiza iyo twaremewe muri Kristo Yesu abagiye gukurikira ikiganiro bose bahabwa umugisha uduha ibihe byiza mu izina rya Yesu Kristo Amen Amen. Ikaze wofunga iki kiganiro ndizera ko umeze neza kandi urukundo rw'Imana rukomeze rubane nawe mu mirimo yawe ya buri munsi urimo Imana ikomeze ihira imirimo y'amaboko yawe kandi ukomeze ubone Imana mu byo uri gukora byose Pastor Ikaze rero urakoze topic izo ziracyari nyinshi mu kigega ahubwo tugorwa no gukuramo imwe iruta nyinshi ariko ziracyari uyu munsi tugiye kuganira ku ihe Pastor uyu munsi tugiye kuvuga ku burere bw'umwana ni ntabwo twavuga ngo birareba abakibyara gusa ahubwo birareba n'abitegura gushaka n'abafite abuzukuru nabo birabareba bose birabareba nuvuga ngo si abubatse gusa ahubwo n'abitegura kubaka birabareba reka duhere ahangaha Pastor umwana yitwa umwana ryari abarwa ko yabaye umuntu ryari siyanse ivuga ko umwana yitwa umwana ari uko papa na mama bahuye hanyuma umudamu agasama yego agisama ku isaha ya mbere cyangwa ku munota wa mbere ariko nabyita bye byose hari ibyumweru babara bakamenya nyine ko umudamu yasamye yego icyo gihe bashobora gukora test mu ndavuga muri laboratoire bakabona ko umwana yabaye yatangiye kubaho iyo ni science Imana y'umubara ryari Ibyimana rero biragoye. Kubera ko David yavumba wowe ugera yo ku buryo yibariza yakubwiye ko umwana yo imubara ku mwana abaho ryari. Imana yarabyandikishije mu ijambo ryayo. David yavuze ngo iminsi yange wayimenye atarabamo numwe.
hanyuma Imana yabwiyeremeye ngo utarabura usoro mu nda ya mama. Mm-hmm. Nari nagutoranyije ngo ushiraho ku muhanuzi uhanura amahanga. Mm-hmm. Hano rero nahita njya hirya kure cyane ya siyanse nkavuga ngo umuntu abaho mbere yo kubaho. Umuntu abanza mu mugambi w'Imana hanyuma ikamwohereza mu isi ifite ikimwohereje gukora. Bivuga ngo ababyeyi bawe batarahura wowe buriho. Yego buriho. Dukomereza aho ngana topic y'uyu munsi. Uyu mwana nubwo science ivuga ko bahigiye ikiniki. Imana yikavuga ko bahigiye ikiniki. Ariko hari igihaza akaza mu maboko atiteguye atanamenye ko uwo mwana yamaze kubaho. Ibi kuki bibaho? Ah, bibaho nyine. Bibaho na agindi wakora. Bibaho. Nagira ngo mbwire abadukurikiye ko kubyara umuntu wese muzima udafite ikindi kibazo ashobora kubyara. Ahubwo Imana yo yifuzaga urubyaro kubaha Imana. Bibiliya iravuga ngo icyatumye Imana iha umuryango wa Aburahamu kwarubwira ngo yigishe abazamukomokaho kwitondera amategeko kugira ngo ibone uko ibasohozaho ibyiza. Umugambi w'Imana ni ukubyara urubyaro rwubaha Imana. Dufate sinshaka kuvuga uruhererekane rw'ukuntu Imana yagiye ikorana n'abantu. Ababishaka bagiye gusoma igice cya mbere cya Matayo muzabona ibisekuru byinshi bya Yesu. Kera sinabikundaga, numvaga bidafite igisobanuro. Ariko wumvaga birushya umutwe. Ariko kuri ubu ndabikunda cyane kubera ko ntiwabaho udafite inkomoko. Pastor ashobora kuba bikunda kubera ko imyaka iri kwigira hejuru imbere utarabikundaga. Ntabwo ariyo mpamvu. Umuntu kugira ngo abeho ni uko agira inkomoko. Ntabwo Imana yashimye kujya mu butaka buri munsi ngo ujye kuremye umuntu ugiye mu butaka. Yashimye ko papa na mama bahura hanyuma bakayifasha kurema. Mu mategeko icumi itegeko rivuga ngo bohe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu. Niyo tegeko ryonyine rifite isezerano. Hano bishatse kuvuga ko umugabo n'umugore ni abafatanya bikogwa n'Imana mu kurema umuntu. Niyo tegeko rikomeye urebye kuruta andi. Ni ukuvuga ngo mu kuremeka k'umuntu abantu babifitemo uruhare. Ni abafatanya bikogwa. Rero umuntu akwiye kubanza kwibaza ngo uyu muntu tugiye kuba abafatanya bikogwa. Tukamuzana ku isi. Reka nsubire inyuma ho gato. Yego. Imana ikora ikintu gitunganye, ikintu kiri parfait, ikintu cyejejwe, ikintu kiri hori. Hanyuma uwo muntu ikamwohereza mu isi. Ubwo turavuga wa muntu uri kuremwa mu nda. Yego. Hari umuntu ari mu mugambi w'Imana ahantu. Imana yahisemo kumwohereza mu isi. Hanyuma njye na madamu turabafatanya bikogwa. Bagiye gushyira mu bikorwa cyagikorwa cyo mugambi w'Imana. Ni ukuvuga ngo turi bube abakirizi, turi bwakire wa mugambi w'Imana wa mwana. Kandi nitwe tuzamufasha kubaho akora icyo yaremewe gukora. Kuvuga ko gasubiremo ni nuvuga ngo papa na mama nibo bazafasha wa mwana kugira ku cyo yaremewe mu mugambi w'Imana. Noneho ibaze rero Imana yo ikoze yohereje umuntu utunganye, umuntu yejejwe, umuntu udafite ikibazo na kimwe. Ahisagwa mu maboko yanduye. Ahisagwa mu maboko atejejwe. Yego. Kandi iyo tuvuze kwandura duhita twumva abapagani. Ye badakijijwe bakora ibyaha. Ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo n'abakristo benshi baranduye muri kuri iyo ngingo yo kwakira umwana. Banduye bate? Ntanga urugero. Twese turashagwana n'ingeso. Yego. Tugomba guhindukaho. Noneho tugaruke kuri siyanse. Niba amalerji, sinizite, diyabete n'ibindi. Hariho ibintu biba uruhererekane mu maraso. Hanyuma akenshi iyo umwana avutse arabivukana. Yego. None se utekereza ko niba avukana ibyo ingeso zakunaniye ufite utekereza ko zo atazazivukana? Uhita umuha mituyu. Urumva? Hari abantu nka batatu umuntu agomba gukonsulta mbere y'uko asama. Uwa mbere umushumba wawe, umuntu ugufasha mu rugendo rw'umwuka kugira ngo byibuze ingeso nubwo waba utarazipfaho utarazihindukaho burundu ariko byibuze utangire kuzikoraho.
no kuvuga ngo nabantu ba umugabo n'umugore mbere yuko bakora igikorwa cyo kurema umuntu bagomba kubanza kubaza bagomba kubanza kwegera kubaza makuru yego abantu nabantu bagufasha mu isi y'umwuka kubera ko reka mbwire abadukurikiye umwana akigwa mu bice bitatu umwuka ubugingo n'umubiri twebwe rero abenshi babyara mu mubiri gusa ibindi bice ntabwo tuba tubyitayeho utekereza ko uyu mwana rego wenda nsubira inyuma ho gato umwana yavukiye mu rugo rw'imwe amakimbira azaba nk'umwana yavukiye mu rukundo ibishoboka umukobwa bafashe ku ngufu bakamutera inda cyangwa agatwara inda idateganyijwe utekereza ko umwana azaba nk'uwavukiye mu rukundo ubwo bishoboka ubwo birumvikana ko azakurira mu ipfunwe azakurira mu gahinda gakabije aza muri counseling ari gihe wakira umuntu ukabona ahora cecetse kagira ngo nokwitonda cyangwa se aho urashaka kwiyahura wazakurikirana ukazasanga iyo nda mama we yashaka kuyikura biramukurikirana biramukurikirana yakira ibintu byinshi yari munda abayumva kuruti yari hanze noneho kubera ko tutaba tuzi ko umwana ari munda agira amatwi agira amaso byose yumva birangira dukoza amakosa mu kumusama barinigeze kumva bari kubwirana ngo bajyaga babwirana ngo bagiye nko gushwana n'ikintu batari kumvikanaho kandi umudamu aratwite ngo twiherere ngo tujye aho abana batatureba abariho tubivugira bakibagirwa ko hari uwo bari kubwira bari kugendana nawe noneho rero uyu mwana ugiye gusamwa twariho turavuga ku ngeso ukwiye byibuze kuba uzikoraho uzizi ko ufite ingeso mbi genda urugero uvuga nabi ufite umujinya wakunaniye cyangwa ufite ikindi kintu kibi urasambana urikunda umuntu w'umunyabwibone bukabije ukwiye kuba urimo gukora kuri izo ngeso kubera ko niyo ubwira Imana ngo mana umpindure umwana ari munda nawe arabyumva kuko niba yumva ibindi bibi ntabwo nibyo byiza reka kubyumva cyane rwose uwo ni uwa mbere uwa kabiri ni umunitirisiyoniste abantu bize iby'imirire siyansi tugaruke kuri siyansi turajya tubivanga siyansi ivuga ko uyu muntu yashonje yagize inzara ikabije cyane mu buzima bwe yabyaye umwana arayivukana ngo yego ayivukana agahora agira inzara buri munsi se cyangwa avuka muri ako kanya yifite ariko yakonka igahita ishira reka nango imbuto avuyemo ziba zidakomeye neza kubera ubuzima papa we cyangwa mama we yabayeho uvuga ngo bajye barya rero cyane rwose ntabwo uzi ko leta ikangurira abantu kwita ku mwana ku minsi 1000 ya mbere nuko iyo iriya minsi 1000 itambutse hari ibintu utagarura Pastor turabihuza dute ni bibazo biri muri isi biri kudusengesha iminsi 40 iminsi 7 iminsi ngahe tuzarya dute kwiriza byo nabyo bitarengereye nabyo bituma amaserire yirema meza ahubwo kurutaho kuri ubu nabonye babikangurira abantu byibuze gukora jene amasaha 72 bituma umubiri umera neza kurutaho ababibasha ni ibintu byiza cyane nubwo ngo abantu bigirize mu rugero rero bareta bumva ko ubasubije inyuma mu gusenga babwiye ko batakwiye kwiyiriza ubusa cyane kandi ari byo ngo bikemure ntabwo kwiyiriza ko kwiyahura nabyo ari byiza yes ntabwo ari byiza ni byiza kumenya ko umubiri ari rusengero rw'Imana none tugaruke ku mwana rero yego ariko itubwira uburyo avukana inzara iyo umubyeyi we ya uyu mubyeyi yashonje bikabije ibyo ari byo byose umwana azabyara ntiwamuha icyizere cyo kuzarama imyaka myinshi cyangwa ngo amere nk'uwo wabikoze ariye ni ukuvuga ko uyu mwana urugero rw'imitekerereze ujya afata ibyemezo ikigero cy'ubwenge azagira n'ibindi uburyo yihuta gutekereza birava mu mbuto yavuyemo yes hanyuma uwa gatatu ni umukansara nanone siyansi ivuga ko iyo umuntu afite ihungabana akabyara umwana arivukana aba bantu batatu rero ni abantu b'ingenzi tubasubiremo ni umushumba wawe umukansara n'umunitisiyonisi n'umuntu ushinzwe iby'imirire abantu batatu ni byiza kuba
kuba consult. Hanyuma ngiye nagerekaho no wakane. Ni byiza kumenya ibibazo byabaye ifite uruhererekane mu nkomoko uvukamo. Yaba iwa wa mama ni iwa wa papa. Kubera ko hari ibintu ubona bibaho bikaba karande ikurikirana. Ugasanga abantu bose bakunda amafaranga. Pastor ni wanga amafaranga. Amafaranga nta uyanga ariko bayamurebe ko nyanga. Bajyaga bavugira ku bantu ku bwoko bumwe bw'Abanyakenya. Yego. Ngiye ushaka guhakikisha ko yapfuye neza ujugunya ibiceri hasi. Kwizera neza ko atakirimo umukabazi. Iyo ubonye atazanzamutse bitumenya ko yarangiye. Hanyuma Bibiliya bavuga ngo kuyakunda ni umuzi w'ibibi byose. Ni byiza kuyakorera, ni byiza kuyashaka ariko udahemutse. Utabanje kwica, utabanje kugambana, ni byiza uzayabona. Utararengaho. Aba bantu batatu utubwiye, umushumba ushinzwe iby'imirire ndetse n'ushinzwe iby'imitekerereze mu kansara. Kuba consulter cyangwa kubashaka. Ni ukubashaka umukobwa n'umusore batarava ku rugo cyangwa se nabubatse urugo batarakora cya gikorwa cyo munsi nzitiramibu babashaka ryari? Nibaza ko umuntu yabashaka mbere yuko ashaka. Hanyuma abadukurikiye bashatse ntirirarenga. Nibagerageze babashaka. Babashaka ubu? Ishobora kuzura ibyara. Abantu bose bakibyara, bose badukurikiye, bakwiye kubikora. Kubera agenda avuga iki? Ingaruka zizaba umwana. Agenda avuga iki? Ibihugu biteye imbere. Umuntu aba afite umusosiyare we, umukansara we, muganga we, umunyamategeko we, kandi abumvuze buri mezi atatu cyangwa atandatu baraguhamagara. Niyo waba nta kibazo ufite? Nta kibazo na kimwe ufite. Bakakubaza ngo ngwino muri check up. Twe dufite bangahe pastor? Wenda wowe urabafite. Singe wahe. Noneho reka ntange nk'urugero. Abanyafurika bajya kwivuza kanseri. Bagenda igeze ku rwego rwa kane ntacyo bakibamarira. Ariko ku rwego rwa mbere n'urwa kabiri n'urwa gatatu akenshi barayivura igakira. Ariko kubera ko ugenda ntacyo bari bukumarire, ugenda nyine ugeze ku rwego rwa gatatu n'urwa kane. Niyo mpamvu bahitamo kubakonsulita mbere kugira ngo barebe n'ibikiri ku rwego rwa mbere babigarurire hafi. Twebwe yumva kuko twigeze dukora check up tujyayo nyine turembye. Turi hafi gupfa. Kandi ibyo mvuze nibyo biba no kumaranga mutima. Agahinda gakabije ni nk'ukorohama ugenda gake gake. Ukagera igihe ugenda ugeze ku rwego rwo gufata imiti. Kandi iyo ugira uwo kuganiriza mbere nta kibazo wari kugira. N'ibindi bibazo byose ni nka bene ibyo. Ni byiza ko umuntu abazi uko agomba kubifata. Aba bose utubwiye batatungiyeho n'uwa kane nawe ugita ngo n'uwa bonus. Ninde uheraho? Bose bahari. Ninde wo guheraho kugira ngo ubumenyi busasire ubundi bugende ku bundi? Ubateranyiriza hamwe muri saro bakavugira rimwe bigenda bite? Urakoze cyane. Ngiye ntekereza ko bose ni ab'ingenzi. Kuri njye nta n'umwe utari uw'ingenzi. Ariko kubera ko tukubaha iby'umwuka cyane, wahera ku gukora ku ngeso za kumushomba. Kubera ko ingeso n'ubundi nizo zizagusenyera. Rimwe na rimwe uzajya uvuga ngo umufate uko niko nteye. Nibaza ko ari we wahera. Pastor, ko ari ibintu bidahinduka uwo mwanya, reka tuvuge nk'umushumba wenda wawe ugiye kureba kuki ku bijyanye n'amarangamutima ku gice cy'umwuka. Guhinduka ku ngeso ni urugendo Pastor, ngira ngo ibyo bintu twabivuzeho mu biganiro byacu byashize. None mu gihe ubona utarahinduka ku ngeso mu buryo bukwiriye, uburetse kubaka? Oya. Na sinavuze ngo ndabizi ko bintu bibiri bikira bitinze. Ni ingeso n'ibikomere. Yego. Byose ni urugendo. Yego, mu mbaraga z'Imana nyinshi ushobora kugukiza ijoro rimwe. Ndabyemera. Birashoboka. Ariko nanone nkuko ushobora kuba n'imyaka kandi ukabyakira. Yego. Njye ntekereza ko sinavuze ko usama ari uko zakiza. Ariko byibuze tangira ubikoreho. Mbese ntube ukiri proud, ukingeso mbi, ukinejejwe nabyo. Ubu uri umuntu uri kubikoraho, ubabajwe nabyo. Ubu uri umuntu ubabajwe no kuvuga nabi. Ubu ubabajwe n'uko urakara vuba. Ubu ubabajwe n'utwo tuntu.
bizagufasha kuba umuntu mwiza kurutaho. Ngo wa wundi utwite nta kibazo azagira cyane kubera ko uri kubikoraho. Igihe bishatse nko kuza utwite uzamenya ukuntu ubijera bitarangiza umwana w'imbere. Aha, ubwo kubikoraho niho nkiri. Ikibazo nzi ko abantu benshi bari kukibaza bari kubwira ati okay, turabamenye mushumba ndamubonye Pasteur Desire mushumba wanje hanyuma uw'imirire n'uyu niba ushobora kuba wasama uwo mwana ukiri mu rugendo rwo guhinduka hashobora kubwira ati mubonye iri joro rero hanyuma ejo bemerewe gusama undakubwira ati ngomba byibura amezi atandatu hari be hari gihindutse cyangwa se umuntu abanze yiyumva uko ari bufata icyemezo kameme hari ikiringo ryo kwana nyine hari aho guhera wavuga atahangana uhagera byibuze biraba bigifite icyo byatanga ariko utaragera haburetse oya nta numwe ndibubwire ngo nabaretse kubera ko twese twavutse nabi niko navuga niyo mpamvu ubona ingaruka nyinshi zihari byibuze banze umenye ko biri ngombwa ubikeneye yego wibuke twasomye ijambo rivuga ngo umwana ni umwandu uturuka ku Uwiteka yego Imana yohereza umwana utunganye wejejwe yera hanyuma amaboko amwakira niyashobora kubara amaboko atari meza hanyuma akaba yari mwiza akandura amaze kugera muri ayo maboko noneho rero nangiye ngo dufate ibintu bitatu umwana uvuye mu ijuru atunganye agahita anyura mu maboko mabi umusaruro uzavamo tekeza ko ari umeze ni mu bibirombekana ni nko gufata iriba ry'amazi meza rikanyura mu ituyo yuzuye umugese hanyuma produit fini umusaruro uboneka hano ni namazi atari meza nizo ngaruka turi kureba mu rubyiruko abantu benshi bahangayikishwe n'urubyiruko ariko Imana ko yohereje umwana wera umwana utunganye habaye ikimo hano hagati nayo maboko gituma umusaruro tubona hano ari biyobyabwenge ari nda gukura mu nda ruburara rubusinzi hano habaye hano ntidushaka kuhareba turashaka gusa gucira urubanza umwana uri hano witwara nabi ariko ingaruka ziri kuba hano umusaruro wavuye hano reka mvugire uyu mwana paste ara yoherejwe yera ari holy kandi nta ruhara bigizemo avukiye mu maboko yanduye Imana urumva itarenganya Imana nirenganya Imana irakiranuka apana ntirenganya rya mazina twita ngo ntirenganya Imana kuki tabanje kurakoye maboko yanduye ngo byibura swat ikizuwo muntu kubera kurengera uwo mwana udafite ugiye kuzira ubusa cyangwa imushyire mu maboko meza uwibone agifite amaboko mabi ibiretse ngiye n'ubu ndaha mari kugira ngo ntangire abankuriki nibagerageze nyene mbere yo gusama bamenye ko bagomba gushaka ba bantu batatu nibagerageze bakore kugutuma bazarera umwana bamuhuza n'icyo Imana yamutekerezaho Imana hari ibintu wenda reka tugaruke urabona ko isi Imana yatanze mu isi Imana yatanze ubutunzi buhagije ariko gusaranganya byaratunaniye yes umuntu umwe arashaka kwikubira ubw'isi yose cyangwa ubwi agace kose kandi nawe nta nubwo azamara imyaka myinshi azabisiga usibye kubibona birunze nta nubwo abakifite imbaraga zo kubiga Imana ntabwo yicuza ku kintu yatanze kandi yaremanye umuntu amahitamo nuhitamo kuba umupapa mwiza ugahitamo kuba umama mwiza abana bazaba beza ariko nutahitamo kuba umupapa mwiza ikibazo ntikiri ku Mana Imana yatanze umwana wayo kugira ngo adukize yabyandikishije mu ijambo ryayo mu mategeko baravuga ngo ngwitegeko ryasohotse nta muntu yemerewe kuvuga ko atarize cyane rwose niba barashizeho wenda kamera zikumuhanda izi kamera zihari ni ukugira ngo zibwire abantu ko kuvuduka bitemewe atari byo niba hari ibyapa biri ku muhanda ikintu umupolisi azakora ni uguhana uwishe itegeko yego sibyo ijambo ry'Imana ni turifate nk'ibyapa biri ku muhanda kuko Imana yabyandikishije tubuzwa n'iki gusoma amahame y'ubwami bw'Imana mu kubyara umwana idufite umwanya paste idufite umwanya
tugaruke kuri ya tuyo yacu yego twite twitegura umusaruro uzavamo hano mu kutagira umwanya uyu mwana aravutse ageze mu muryango ageze mu maboko mabi oya ntambwe aravuka ubu twari kuvuga gusa kugusamwa kugusamwa arasamwe ariko asamiwe mu maboko atari meza mu kuba asamiwe mu maboko atari meza akarinda avuka kiri mu maboko atari meza uyu mwana ashobora kwigobotora niko nabyita ashobora kuzavamo umuntu muzima ruko bigenze bite niba bishoboka azakizwa n'ibintu bi reka mpere kucana agomba gusorezaho nkigira icambere nagira imana ngahura n'agakiza yego kugita iki akakiza ko kugita iki nagira imana agahura na Yesu azaba yinjiye mu mugambi w'Imana nyirizina kabuzima imana yamushakiraho bwatumye imana imurema azongera guhura nabwo ariko nanone bizategwa n'umushumba umufite mu maboko kandi abashumba benshi bankurikiye barabizi ko tudafite umwanya w'urubyiruko umwanya w'abana ntawo dufite kandi batura pastor amaturo bafite n'amaturo bafite ariko ushaka igihugu cyiza cy'ejo hazaza ushaka abashumba beza b'ejo hazaza ushaka abacuruzi beza ushaka abantu biyubashe abantu tuzasigira bazagira akamaro mu gihe cyabo dukwiye kwita kuri bari birumvikana kubera ko ntawuzica azavamo rero ntekereza ko uyu muntu afite amahirwe yo kusamiye mu maboko atari meza agize ubwo avuka hari uko bimeze Imana imuteganyiriza iki ko ibyo bintu bimubaye hatarabyize mu ruhare byibura ashobora kubaho yego mu ikibazo yagiriye mu muryango gishobora gukosorwa n'urusengero cyangwa se itorero iki ahandi ni mu burezi kwishura umuntu ahamara umwanya munini nagira imana nanone ntabwo mu yandi maboko mabi yabamurera kwishura niho mvuga kubera ko dufata urugero nk'umwari mutemera ko imana ibaho kandi akaba ari ukurereye umwana utekereza ko azamuhiga kandi ko ari umufite umwanya munini yes niyo mpamvu umubyeyi akwiye no kumenya ngo ninde unyigishiriza umwana hakaba hariho ubusabane bwa mwarimu n'umubyeyi yego kugira ngo umenye ngo ari mu yahe maboko ari mu maboko meza kuko ashobora kuba yarasamiwe mu maboko meza akanavukira mu maboko meza ariko akarererwa mu maboko atari meza ibyo nabyo ni ingenzi hanyuma aha gatatu navuga ni ahantu hashobora kumuha amahigwe ni igihe avutse mu muryango hari igihe umuntu avuka mu muryango ugoranye ariko muri uwo muryango hakaba hari abantu bita ku muryango ndavuga responsibility ba se wabo ba nyirakuru bande n'abandi abavukana na se na nyina bakaba ari abantu biteguye gukosora amakosa yakozwe na papa na mama hanyuma ayo mahigwe nayo nta kiba ahantu henshi biragoye kubera ko kera umwana ntabwo yari umuntu yari uw'igihugu yari umuryango ni ukuvuga ngo umubyeyi wese yashobora guhana umwana yashobora kumubwira ngo ibikoze n'ibibi ariko ubu buri mwana wese arireba rero ntekereza ko iyo urebye n'ibihugu bidafite divorce iri hejuru ni ibihugu bigifite bene ayo mahame aho umwana kandi banayubaha umwana yicara mu muryango bakamuhana n'umugabo na niyenye bakamubwira ati birimo gukora ni bibi mu muryango wacu ntibitwara gutya iyo umuntu ba bantu twavuze bari kwitegura kubaka bigenza uyu bwabo bagasanga amaboko yabo ntiyera si meza bo bwabo babyibwiye pastor wabagira inama yo kuba baretse kubana yego yego kandi cyane kubera ko urugo ntabwo ari kujya kugerageza si ibintu ujya guhonja hanyuma wumva ngurekeraho ariko nabonye bavuga ngo bigira DZMCC na karamata ni ubuzima bwose kandi ubwo buzima burimo abandi bantu nyandeba ukuntu nk'abapapa n'abamama bikunda hanyuma ukibaza umwana azaba uwandi tekereza nk'umu papa
cyangwa umumama basiga kana gato mu nzu yego bose bakajya muri boîte bakageza mu gitondo tekereza ko uwo mwana azabuwanda ntibazi aba bagakifasha arirera mbese yego kandi hako yigomwa gusohoka yareka umwana uwo mwana ashobora kugira umuriro 40 nijoro ashobora hajora kuba inkongi y'umuriro nijoro ishobora guhora nibibazo byinshi ibihugu bimwe na bimwe bikomeye ku isi byo umwana nubwo yaba afite imyaka 10 ukamusiga mu nzu umuturanye hamagara police kubera ko ntibyemewe ntibyemewe no kumusiga mu modoka telefoni itiguha message ntibyemewe ntibyemewe kandi murabizi ko hashuha kugeza kuri dogere zirenze 40 yego urumva ko umwana yapfiramo bisanzwe umwana yaravutse nyiravukira muri ayo maboko mabi hari amahirwe yuko uwo mwana uwe ashobora kujya kwikonsiritira sinzi niba bibaho ajya kwishakira ba bantu batatu batubwiye wubwe agakira kamera neza yego ariko si ijana ku ijana nubwo ari ijana ku ijana bivuga ngo ababyeyi ntibabashatse abo batatu ariko umwana aravutse afukiye muri ayo maboko mabi niba we ashobora kujya kubishakira ku ruhande hanyuma agakira akaba yasana wa wundi wavukiye muri babandi babashatse nka 85% kw'ijana byakosoka ariko nanone biterwa n'igihe wagiye gushaka umukansara aho warugeze mu guhungabana mu kugira agahinda gakabije mu kugwara mu mutwe aho wagiye ugeze nicyo kigena gukira vuba cyangwa gukira bitinze pasto bacintege ngumba cintege none se aragira ubwo nimba cintege bazajye indera barebe imibare statistics bakira mu mwaka nibwo bazabona ko ibindi wo ndavuga bifite ishingiro mu ngwara igihumbi bamaze kubarura zo mu mutwe nta waba hadafite nk'eshatu kandi uko iminsi ishira niko hagenda hazi ibitugwaza byinshi covid yaraje turahomba abantu isi ibanabi hari intambara ku isi hose henshi kandi wende reka ntangurugero Ukraine ngira ngo hari ku kigega cingano yego hafi zijya ku isi hose uburasirazuba bwo hagati niho hava essence yego ijya hafi ku isi hose Nigeria ibyihebe bimeze nabi kandi niho ahavaga essence naho muri Afrika dufite ikibazo ibi bintu byose bihungabanya ubukungu bihungabanya abari bafite amadeni ya banke n'ibindi biba biteye ubwoba kandi abo bantu bose baratwita abantu bose agenda arira mu muhanda banki ije kumutereza afite umwana mu nda yes yamenye ko umugabo amuci inyuma afite yamenye ko umugabo amuci inyuma afite umwana mu nda cyangwa sareze arimo konsa umwana mutamarira ibyo bintu byose bifite ingaruka ziteye ubwoba dusoza uyu mubyeyi n'uyu mugabo ndavuga umugore n'umugabo bashobora bubwabo hari ubushobozi cyangwa se bibaho bashobora kumenya ko umwana bari kumujyana mu mugambi w'Imana cyangwa batari kumujyana bubwabo ko umwana aracyari muto biterwa n'ubusabane basanzwe bagirana n'Imana kubyara nge mbifata mu buryo bubiri hari kubyara mu buryo bwubaha Imana hari no kubyara mu buryo busanzwe bwa sekira yego iyo tuvuze sekira abantu nyine batubaha Imana biberaho ubwo buzima hanze y'ubuzima bwa Kristo hanze y'ijambo ry'Imana hanze y'agakiza ngiye baba ndiho ndabwira cyane rero n'abantu basanzwe bubaha Imana ariko abantu batazi Imana batubaha Imana bo na biragoye bisaba ko abanza kumenya byibuze ko akwiye kwakira Kristo muri we uyu natwe uwo turi reka twibande nawe ku twibande ku kijijwe wakira agakiza kuko neone akenshi ururimi tuvuga ni urwumva cyane yabwirwa n'iki ko umwana umwe cyangwa benshi afite ari kubayobora mu mugambi Imana yabaremeye
mbere yuko bo bakira uwo muntu wera twavuze haruguru cyangwa se akamenya ati abana bari gukata mu mugambi Imana reka mbagarura abimenya ate yabimenya ate ahubwo reka mbaze uwo mubyeyi ahubwo we uwo Imana imufite harawuzi mbere kuko amenya amenya wabana kizamini uratumye gikomera pasta urumva wenda duhera wende umugambi w'Imana tuvuze ikintu kiremerenda kandi cyagutse byibuze abana wabyaye uzi impano zabo uzi n'imihamagaro yabo ese imenyekana ryari impano n'imihamagaro y'abana hagati y'imyaka 2 n'imyaka 5 wameze 8 n'umwaka ubwo uburetse kwirwa ushakisha nti wabimenya bitewe n'icyo Imana yakuganirije kuri uwo mwana ariko ico gihe mvuze hagati y'imyaka 2-3 n'imyaka 5-6 karakteri bitangiye kwiforma ni gihe navuga ko ni gihe utangiye kubona umwana icazaba kwa kuna akina to butwondo kwa kuntu ari ukuntu mvuga ati uyu mwana ashobora kuba umwubatsi cyangwa ashobora kuba umuganga cyangwa bitewe ni yego ubwo niba numvise neza rero umuryango cyangwa se umugore n'umugabo bakwiye kugirana ubusabane bwimbitse n'Imana kugira ngo bamenye n'amakuru yabo bazabyara yego cyane rwose numva ku isomo nge narangije kuri none reka ngo nk'urugero ntabwo uzi ko Yakobo yahamagaye abana 12 bose akababwira ibizababaho yego none se twe tubyara ngo bigende bite hanyuma ngaruke kuri Mose ntabwo uzi ko bubatse ihema bakurikije igishushanyo Mose yabonye mu ijuru yego none se twe twubaka tubyara gute twubaka gute iyo rero umwana umurira ukurikije iki niba nta gishushanyo wabonye ntashe Imana yavuganye nawe nta mugambi uzi Imana ifite kurushaka kugwanyu tubyara yari yakabyibuha ntarwaruga ubu wumva bihagije noneho rero wenda tuzabisorezaho ntabwo abapapa benshi bakijijwe ni ba supply ariko nta si ba papa baratanga ariko inshingano zo kuba mu papa mu rugo nta ubwo niba uticaranye n'umwana rero ntabwo uzigera umenya impano ye n'umuhamagaro haracyari amahirwe yuko byakosoka ku wamaze kubirenga waguye muri iryo muri ayo agahusha wahushije abo bantu batatu nico navuga ntabwo ari ijana ku ijana hazasigara utugucisha bugufi tukwereka ko warangaye paste nibyo utangiye atuma cikine gatapu ubundi byararenze ntacyo ndamira oya bishobora kugaruka okay muri zambaraga gusa ntibyaguma ari bibi nanone nkuko byagunza kuza muri zambaraga nyinshi z'Imana ishobora kubijana ku ijana ariko biragoye ko bikosoka byose yego bizasaba urundi rugendo bizakankubaza ngiye ubu nzi impano yanjye n'umuhamagaro wanjye ngana gutya ubu ngubu kandi urabona ntangiye gusaza none se iyo mbimenya kera iyo mbimenya kera niba narakoze byinshi mu bwami bw'Imana kuruta ibyo wakoze ko mbimenye ukerewe iyo yababyeyi baba bizi bakanderera muri uwo murongo nta bundi reka mbwira abantu badukuriki abazungu ntabwo bafite ubwenge buruta ubwacu nta bantu Imana yahaye amahirwe aruta y'abandi ahubwo bo bagize amahirwe yo kubisetinga kare abazungu bazagutegera mu nzira pasteli kubasenya ntabwo ndi kubasenya none se kanguruge ufasha abaganga 10 bavura muri Amerika wasanga nka 4 arabahindi yego wasanga harimo nka 2 babashinwa wasanga harimo abirabura nk'abandi nka 2 ahubwo bo bazi n'ukurambagiza uwo muntu z'ubwenge bakanamutwara kubera iki murimo babonye bakanamuhemba neza kubaga bakamukoresha yes nta bintu bya hatari ahubwo bo nuko bazi kwita ku mwana kuva samwa utwo tuntu twose batumenye kera ibi bintu by'isana mitima tuvuga hari abantu babivumbuye mu 1400 none tubimenye ubu twe tubimenye ubu nta nubwo turabimenya kumenya no kuvungu nakavungukira sibyo mu 1600 abashinwa bari babizi abantu bo muri Israel bari babizi bazaye ma principe yes mu 1600 none twe tugeze 2024 tutarabimenya
tutazi ko umuntu agizwe n'ibice bitatu. Hanyuma tukagabura ibijumba n'umuceri ndikuzura amaranga mutima akomeretse papa akajya gushaka amafaranga umwana akamuha amafaranga yose asabye atabanje no gutekereza ngo zakora iki telefone yose isosa akayimugurira akaba afite umushoferi hanyuma akajya simbuka igipangu agiye ukabyinira hanyuma umwana arizwe n'abakozi batanu utegeza ko azagira ubuhe burere fata abakozi batanu nabo bakomeretse wenda ari muri ako kazi atishimye kubera ko wenda yavuriye mu ishuri mu wa gatatu seconde yabonye abana babwiye ku ishuri ariherera karira utekereza ko abana zabahiki namarira yaje afite inzara y'ikirarane ku buryo n'amata y'umwana arayanywa kandi ntufite umwanya wo kubimenya wagiye gushaka amafaranga uri mu gushaka ubuzima utekereza ko azamuhiki hanyuma uyu mwana avuye aho yakiriwe n'umwarimu utemera ku Imana ibaho hanyuma utundi twana tw'utubandi twigana bazamubwira ibyo bakuye ku mbuga nkoranyambaga yes hanyuma ejo tuzamusanga iwawe tumucira urubanza kandi ari gutanga umusaruro w'ibyo yatinzemo yego umupapa utukurikiye umaze gutera inda abakobwa nka batanu kandi abategeka kuzikura utekereza ko umwana we w'umukobwa ungana nabo aterera bizagenda bite utekereza ko iyo mbuto ari kubiba mu muryango imeze hari ibintu byinshi byo ku niba tushaka igihugu cyiza kirimo urubyiruko rureba kure kandi rwitezweho ibyiza tugiye kubanza kureba ni ico turi kubaha twe no kuvuga ngo Imana yo iratunganye ikora ibintu byejejwe hanyuma wa mufatanya bikogwa akwiye kureba uko ameze kugira ngo atabyonone kugira ngo tuzabone umusaruro mwiza ibisiga bitari byo mvuze yaba ari nk'igitangaza Imana ikoze kandi si byo kwizerwa manu yamanutse rimwe pasi yamanutse rimwe kandi gusaba uyu mwana ikintu atigeze ahabwa wabo akuzi ko bijya bintangaza ukuntu umuntu w'umugabo utakenye ufite amazu menshi ufite imitungo mbese imitungo arimo gutinyuka kwa karusko kandi agaragara ko nta cyabuze yangahe make kubera ko yamaze kuba nari ngiye kuvuga byamuzaniye addiction namake ntayatinya sibyo uyu muntu ufite imbata yo kutanyurwa uyu mupapa ukuze utinyuka gutereta abana bangana nabo yabyara n'abakobwa tekereza azatuma abana be badeprima kuko u Rwanda ni ruto Kigali ni no ku buryo aba bana atereta bazabimenya abana be bazabimenya sina Kigali n'isi yose ko n'abadukurikiye hari n'abatari mu Rwanda isi ni nto muri rusange yaroro tekinoloji yatumye ibantoya ku buryo kumenyekana no kuba ingaruka wazinyura mu gihari iroroshye cyane none uyu muntu mukuru yarakwiye kubahwa no kwigirwaho hanyuma akaba arimo kubiba iyo mbuto ubwo afite ubushobozi bwo kwibwira umwana we ngo ntuzabikore kandi azi ko ibyo akora ari byo ari mbizi ntabwo mbizi cyo akora ni bibi gusa yes nibyo si ibyo gushyigikirwa ya murakoze uyu munsi tuvuze ku kwitegura yes usama hanyuma tuzareba amezi 9 umwana ari mu nda yes hakorwa iki nubwo tutarasoza ariko wenda muri aka gace byibuze reka tugire agace k'umwanzuro dukora kuko ntabwo turanzura ariko reka icyo kwitaho reka tureke kurebera umuryango nkaho urangirana natwe iyo basogokuru baza kugira imitekerereze irangirana nabo twe ntabwo twagombye kuba duhari hanyuma nituba dushaka urubyaro rero rwubaha Imana tukwiye gutoza uko ibisekuru bizagenda bisimbura ibindi yes hanyuma wibuke ko uriya mwana ni kopi yawe uzasiga ku isi
ukihari uzajya umureba bigucishe bugufi kubera ko ingeso zawe azaba zifite kwibwira rero kuzamuha uzamuha reka mvuge ngo ibyiza kandi ntabyo ufite ntabyo kandi ntabikurimo ubwo ukwibeshye yego n'abashinwa bazi gufotoza sibyo bagukorera igisa nico wabahaye gusaba kakigabanyiriza wenda kalite eh kalite ariko bagukorera igisa nico ibarema nta ntibirabaho nta nubwo byapfa gushoboka ku muntu mubi ya produce umwiza mwembe ntiwera avoka nibibaho nibibaho yego reka ntidusoje ahubwo re pastor ka dusubikira hanga aka gace tuzakomeza n'utundi duce dukurikira komeza ubane natwe utarakanda subscribe nuko kandagira ngo ikiganiro kizakurikiraho n'ikiza bite bikorohera hanyuma mbahaye uburenganzira cyangwa se mbahaye rugari muri comment ikibazo cyose wifuza ko pastor nazamukubariza kuri iyi topic tuzakoraho duce twinshi muri comment cyandike rwose uzahita ubona nakimubajije nta kibazo rwose kuko turi hano kugira ngo dufashanye kubaka ya maboko meza ho wa muntu wera Imana iduha azaza kandi ntagira ingaruka ziba pastor kadusoze n'ubundi kadusubike n'ubundi dusenga kuko ibyo tuba tuvuze nk'abantu ariko Imana ni byiza kwibiherekeresha imbaraga zayo kugira ngo uyu muntu uri kureba iki kiganiro bigire icyo bikora mu mutima we data mu izina rya Yesu turagushimiye ko mu rukundo rwawe rwinshi watugize kuba abantu imwe na rimwe twarakiriwe n'amaboko atari meza turagushimiye ko watwishuriye muri Kristo Yesu tukabasha kukumenya ukaduhuza n'imigambi yawe turasengeye uyu muntu dukurikiye kugira ngo umushoboze kuba uwo wifuza kwaba we kugira ngo ahinduke umufatanyabikorwa mwiza kugira ngo abantu uzatanga mu isi bimunyuriyeho azabashe kubahuza n'icyo wifuza kandi biracafite igaruriro ababyangije ndasenze kugira ngo bashoboze gukosora byinshi bishoboka ubuntu bwabo bane natwe mu izina rya Yesu Kristo amen.